iminsi 40 n'amajoro 40 ntarya ntanywa, nubwo byaje gukuramo kumera nk'urwaye, ndarwara cyane bikomeye, nza kumara amezi 5 nituma amaraso nyuma yo kuyasoza, ariko niko byagenze. Naje kubabara, naje kumera nk'urwara umugongo, bimara igihe kirekire igufwa ry'urutirigongo, igufwa ry'umugongo ryaracitse. Ndavuga ngo reka senge nkuko Manuel yasenze, oya bagushingura, ari imvura igiye kuzagwa. Haleluya, haleluya. Kandi iyo mvura topestidi sasoma izaninimo yasika dopeya. Hovanisi Family TV narayibonye, nge ndishima, nezezwa ko ni mahanga uza gukenera azagusura, atari ngombwa ngo atege indege. Ndavuga ko woroheje urugendo. Mazina yanjye nitwa Museveni Emmanuel Jean Claude, ndi umugabo, ndubatse, nkaba mfite umugore n'umwana. Ubwashize twakubonye mu rusengero uri gutanga ubuhamya cyangwa se utubwira ukuntu wamaze iminsi 40 n'amajoro, hari ndakeka ntekereza ko ari nk'imwe Yesu yakoze uri musenga. Ese koko ni ukuri kuri ibyo bintu niko byagenze? Ego, niko kuri, niko byagenze. Ngihamagarwa, nahamagawe 2009. Amasengesho nza kuyakoreshwa n'Imana, nyabwiwe n'Imana muri 2012. Muri 2012 niho naje kuyakora, ariko byari mu kwa gatandatu bimbwiye, ndatinya ndakwepa kubera ko nari mfite ubwoba, ariko mu kwa mbere irongera ingarukaho, nibwo naje kubikora, nemera ubushake bwayo ndabikora. Iminsi 40 n'amajoro 40 ntarya ntanywa, nubwo byaje gukuramo kumera nk'urwaye, ndarwara cyane bikomeye, nza kumara amezi 5 nituma amaraso nyuma yo kuyasoza, ariko niko byagenze, kuko ntabwo najya kubeshya abantu. Nari naranabicecetse kuko yari yarambwiye ko igihe cyo kubivuga n'ikigeri izambwira, aricyo cyatumye rero ndindira isaha y'Imana igere yo kubivuga, yo kubibwira abantu ko Imana iriho kandi ikora. Hari abatabyemera, ariko ubyemera arabyemera, utabyumva akabyihorera, nta kibazo, niko bimeze, nuko byagenze, narayakoze. Ubwo ayo masengesho warakoze iminsi 40 utarya utanywa n'amajoro Yesu yakoze? Yego, ni dry, narayikoze iminsi 40 n'amajoro 40. Imana ariyo yagutegetse? Ni Imana yabintegetse, yansanze ari saa 8 z'ijoro ndimo senga, kuko nkunda kurara kenshi nijoro ndi gusenga. Ubundi ndi umunyamasengesho, ndi umwinginzi. Niko byagenze rero, nyategekwa n'Imana ibimbwiye, ngira ubwoba ndakwepa, ariko kubera ubushake bw'Imana iza kungaruka, igarutse kubimbwira bwa kabiri, nibwo naje kubyemera ndabikora. Ubwo se wasengeraga mu rugo cyangwa wari mu rusengero? Nari ndahantu mu kizu, ndi mu nzu, nari ndahantu mu nzu ndi jyenyene. Baje kunkurayo ari uko iminsi 40 n'amajoro 40 irangiye, kuko nari narabwiye umuntu umwe twagendanaga, yari nge nawe twari tumeze nka Mose twari tumeze nka Mose na wa wundi wagendanaga na Mose, twari tumeze, nge nawe twari tumeze nka Mose na Yosuwa. Nza kumubwira rero ko yarabizi ko Imana yabimbwiye nkabikwepa, ariko igihe kigeze ndamubwira nti ibi gutya na gutya, ngiye kwemera ubushake bw'Imana kuko nta yandi mahitamo, kuko n'ubundi mbyanze yanyica, ndemera ndabikora kubera ubushake bw'Imana. Burasharira, ariko naremeye ndabikora kuko byari ubushake bwayo. Ubwo wari ufite ikihe cyifuzo cyangwa icyo Imana yaguhaye ni iki ugomba gusengera? Imana yatumye yampereye amasengesho kuyasenga, ko ari ukurira umurimo wayo, kuko yarambwiraga ngo yari maze igihe imbwiye ngo iherezo ry'umwana w'umuntu none rije mu maso hayo. Ndavuga ntese Mana, none niki twakora? Nibwo rero yazaga kuntegeka mu masengesho kugira ngo ndirire umurimo wayo, ndirire abantu bayo, tugendeye ku ijambo ry'Imana rivuga ngo abantu banjye ngo nibishakamo, ngo abantu ngo bakarira umurimo wanjye, nanjye nzururuka, nzumva ndi mu ijuru mbakiriza iby'ingogo, kandi nzumva gusenga kwabo. Rero nuko byagenze, kubwo kurira umurimo w'Imana, kubwo kurira abarimbuka, nicyo cyatumye Imana ibikora. Ndivuze ngo wariraga umurimo w'Imana? Yego, nariraga umurimo w'Imana. Icyo gihe se waba warakuyemo izi ngaruka cyangwa wakuyemo umugisha? Mbese tubwire ko wavuze ko warwaye uburwayi, byakugendekeye gute nyuma yo gusenga ayo masengesho? Murakoze cyane.
naje kubabara, naje kumera nk'urwara umugongo, bimara igihe kirekire igufwa ry'urutirigongo, igufwa ry'umugongo ryaracitse, risa n'iryacitse, ngenda nunamye, ngenda rikaka, igufwa ry'umugongo ryaracitse, ariko nyuma Imana iza kunyunamura, ntabwo nzi uko byagenze ko nagendaga nunamye igufwa ryaracitse, ariko nyuma imaze kunyunamura numva ryongeye ryarateranye kubera imbaraga zayo, kubera ko ijambo ry'Imana ritubwira ko yari Imana ishobora byose, nta kintu itashobora. Nabaye utagiye kwa muganga? Oya, ntago nigeze njya kwa muganga. Okay, kuri ubu ni nk'iki wabwira abantu basenga Imana cyangwa abantu biyiriza ubusa bagera hagati bikabananira, ni nk'iki wababwira? Ikintu nababwira abantu basenga Imana cyabiyiriza ubusa byagera hagati bikabananira, nuko igihe cyose wateguye gusenga cyangwa se wavuganye n'Imana, igihe cyose, kuko Satani arabirwanya cyane, ko arwanya abantu basenga b'abanyamasengesho, ntago bashaka ko abantu basenga, kuko abazi ko ikizava muri ya masengesho ari ibombe ishobora kuzasenya ubwami bwe, nicyo gituma arwanya abanyamasengesho. Rero ikintu nababwira nuko bashobora kwihangana ukishyiramo ikintu, kandi iyo wishyizemo ikintu uragishoboza hamwe n'Imana, kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga, twe bwacu ntabwo twakwishoboza. Kuko nanjye yataba Imana ntabwo nari kubikora, ariko kubera ubushake bw'Imana narabikoze kandi iranshoboza, ndinda nsoza neza. Nubwo naje gukuramo ingaruka zo kubabara, nabibabwiyeho, namaze amezi 5 nituma amaraso ku manywa na nijoro, kurya bangabuzaga amata akayiko bashyira mu kanwa nayo kagaruka, ariko kubera byari ubushake bw'Imana iza kunyunamura. Warumbajijeho ikibazo cy'ukuntu ese ntago nigeze njya kwa muganga, ntago nagiye nkuko nabibasobanuriye, bagerageje no kushaka kunjyana kwa muganga abo twabanaga, ariko bagezeho baratinya, baravuga ati dushobora kubikora, Imana ikaba yatwicira ahangaha. Imana niyo yankijije. Okay, wenda nk'ikigeragezo huye nacyo muri ayo masengesho wasenze, ikigeragezo cyangwa ahantu umuntu agera kumva mbese ni nk'iki kigeragezo huye nacyo? Ikigeragezo wahuye nacyo uri mu masengesho ni nk'ikihe? Ni ibigeragezo nahuye nabyo ni bibiri. Nahuye n'ikigeragezo cy'intozi, nkora n'ikindi kigeragezo cyo kuruka, nkumva umutima ugiye kuncamo, kandi maze ibyo byari nshaka kuruka, byari ku munsi ngira ngo ngereranyije, kuko sinabaraga iminsi ko nta bwenge buba bwaragiye, ubusigaye usengera mu mutima. Ngeze ku munsi nka 27 gutyo niko nagereranyije, nibwo naje guhura n'ikigeragezo, habanje icy'intozi. Yego, icy'intozi zirantera, sinamenye ko ari intozi, kubera ko bundi kugera mu minsi 27 gutyo amaso yaramaze kuba umuhondo, nta maso y'umubiri uba ugifite. Ni ukuvuga ngo ubusigaye ukoresha amaso y'umwuka, ariko ay'umubiri yaba yarapfuye kuko yari yarabaye umuhondo. Intozi zirantera, nabwiwe nuko sinizandumaga ngo nzumve intozi zirantera, icyuma nari ndyamyemo cyose cyuzura intozi, ariko ntago naje kumenya uko byagenze. Shaka no kugamburura mu mutima wanjye, ndavuga ntuwiteka, iki gikombe cy'indenzi, ariko nyuma mwuka w'Imana nzaho, numva imbaraga ziragarutse, ndavuga nti bibuko ushaka ntibuko nshaka. Ariko natewe n'ikigeragezo cy'intozi, ku bwa nyuma nterwa n'ikigeragezo cyo kurukana umutima uciyemo, kuko napfuye mbyumva, kuko kuzimu naraharungurutse, ndabirebaga cyane rwose. Warungurutse kuzimu? Kuzimu naraharungurutse. Abatajya bemera ko ikuzimu habaho nge naraharungurutse. Muri icyo gihe wari mu masengesho cyane, kuko buri nk'umupfu buri mu rupfu. Uvuze ngo ubwo wari wapfuye uri nko muri koma? Mu bundi mubiri warapfuye, ntago buri muzima. Yego, kadusome mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riravuze umutwe w'ijambo ngo ibyo Imana ishaka ku bantu bayo. Murongo wa mbere, noneho nimwumve icyo Uwiteka avuga ati, haguruka uburanire imbere y'imisozi, udusozi twumve ijwi ryawe, mwa misozi mwe namwe mfatiro z'isi zitajegajega, nimwumve kuburana k'Uwiteka, kuko Uwiteka afitanye urubanza n'ubwoko bwe, kandi azaburana na Isiraheli. Yewe bwoko bwanjye nakugize nte? Icyo nakuruhijeho ni iki ukimpamye? Nakuzamuye nkuvana mu gihugu cya Egiputa, ndakurokora nkukura mu nzu y'uburetwa, nohereza Mose na Miriyamu imbere yawe. Yemwe mwa bwoko bwanjye, noneho mwibuke icyo Baraki umwami w'i Mowabu yagambiriye, n'icyo Baramu mwene Bewori yamusubije.
mwibuke uhereye i Shitimu ukageza i Gilugari, kugira ngo mumenye ibyo gukiranuka Uwiteka yakoze. 6. Mbese nditwara nte ku Uwiteka ngapfukamira Imana isumba byose nyituye iki? Nayitwaraho njyanye ibitambo byoswa n'inyana zimaze umwaka? Aho Uwiteka yakwemera amapfizi y'intama 1000 cyangwa imigezi y'amavuta ya elayo inzovu? Ese natanga imfura yanjye ku gicumuro cyanjye, imbuto y'ubugingo bwanjye nkayihonga ku cyaha cy'ubugingo bwanjye? Yewe mwana w'umuntu we, yakweretse icyiza icyo ari cyo, icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ni ugukora ibyo gukiranuka no kugenda n'Imana wicisha bugufi. Tuvuge ngo amen. Zaburi 128 umurongo umwe wonyine wa mbere. Haravuze ngo indirimbo y'amazamuka. Hahirwa uwubaha Uwiteka wese akagenda mu nzira ze. Tuvuge ngo amen. Akiriniza ijambo ry'Imana. Mazina yanjye nitwa Museveni Emmanuel, ni umugabo ndubatse, mfite umugore n'umwana umwe, ni umukristo ujya mu ijuru, ni umuvugabutumwa bwiza w'umuhamagaro, kandi nkaba n'umunyamasengesho. Yesu aduhana umugisha. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo ducunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Yego, Imana y'amahoro niduhana umugisha cyane. Tumaze gusoma amagambo y'Imana, shaka ko tuganiraho mu minota mike cyane mfite. Dusomye ijambo ry'Imana rivuga ngo icyo Imana dushakaho ni iki. Ndashaka ko tuganira ku ijambo rivuga ngo icyo Imana yagushigarije ari nacyo igushakaho. Haleluya. Cyangwa se gukora icyo Imana yagushigarije ari nacyo igushakaho. Haleluya. Icyo Imana yagushigarije ari nacyo igushakaho. Mwabyumvise? Icyo Imana yagushigarije ari nacyo igushakaho. Mana ishimwe cyane. Ikindi ngo jya wumvira umwuka, nta soni uzagira nubona Yesu. Haleluya. Dushimiye Imana rero aka kanya iduhaye. Mana ishimwe cyane. Ahari uyu munsi ntabwo uzongera kubaho n'iyi saha n'iyi tariki n'ibizongera kugaruka ukundi. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Icyo Imana yagushigarije ari nacyo igushakaho. Haleluya. Hari icyatumye igusigaza mu muryango w'iwanyu, hari icyatumye abandi bapfa ugasigara, hari icyatumye abandi bicwa na karande, ariko Imana ikagusigaza. Haleluya. Icyo ngicyo Imana yagushigarije icyo tugiye kuganiraho. Mana ishimwe cyane. Twasomye ijambo riravuga ngo yewe mwana w'umuntu we. Haleluya. Icyo Uwiteka gushakaho ni iki? Ngo yakweretse icyiza icyo ari cyo, ishira inzira ebyiri imbere yawe kugira ngo wihitiremo. Haleluya. Yashize inzira ebyiri imbere y'umwana w'umuntu, hari y'ubugingo niyo kurimbuka. Haleluya. Icyo Uwiteka gushakaho ni ugukora ibyo gukiranuka. Haleluya. Ndetse no kugendana n'Imana wicisha bugufi. Mana ishimwe cyane. Icyatumye gusigaza mu muryango w'iwanyu si uko warutaga abandi, si nuko barushaga uburanga, si nuko barusha kwiga amashuri menshi, ahubwo kwari ukugira ngo, haleluya, uzakora ibinezeza bitandukanye n'ibyo so na nyoko bakoze, bitandukanye by'isekuru cy'iwanyu bakoze. Ari isekuru cy'iwanyu icyo savukamo cyangwa nyoko avukamo hari baraterekere bimurima, ariko Imana ikurebye ibona ko wayibera amarongo, nicyo cyane stidibini cyatumye gusigaza kugira ngo mu gihe nk'iki uzaba umumaro. Bwira umuntu mwegeranye ngo ntugapfe ubusa mu gihe nk'iki. Ongera umubwire ngo jya uba umumaro mu gihe nk'iki. Ntugapfe ubusa mu gihe cyawe.
kiba umumaro mu gihe cyawe. Igihe cyawe ugikoreshe neza. Cunga neza niba nesitari icyo Imana yagusigarije, niba koko ari cyo uri gukora, niba uri gukora iby'Imana yagushigarije. Haleluya. Tumwongere icyubahiro umwami w'abantu. Icyatumye Imana igusigaza ikireti kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganije, kwari ukugira ngo utunganye ibyo abo mwageneye batatunganije, kwari ukugira ngo itunganye iby'isekuru cy'abantu kitatunganije. Haleluya. Tumwongere icyubahiro Yesu. Niba abiwanyu barakoze ibizira bagakora ibyangwa n'amaso witeka, bagapfukamira za Bayali, kora itandukaniro ku buryo Imana izakureba ikanezerwa itucije icyatumye kurema. Haleluya. Biragatsindwa n'Uwiteka kuba Imana yakwicuje icyatumye kurema. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro bice 6, Imana iravuga ngo icyo icyatumye rema umuntu, ngo imaze kureba ngo ibona ko ingeso z'abana b'abantu zirushaho kuba mbi cyane, irangije ngo yicuza ko yaremye umuntu. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Uzirinde icyatuma Imana yicuza icyatumye gusigaza mu muryango w'iwanyu. Haleluya. Ariko ari ukugira ngo uyu munsi uri hano utege amatwi kugira ngo wumve ubugingo bwawe bubone kubaho. Haleluya. Ducunguze uburyo umwete, kuko iminsi ni mibi. Dukora icyo Imana idushakaho kandi yaduhamagariye, nibwo tuzahirwa mu nzira zacu. Tumwongere icyubahiro umwami w'abantu. Haleluya. Mwarambiwe? Muhumure ngiye gusoza ntabwo ntinda, ndasoho nk'umusirikare. Icyo Imana yadusigarije, hari icyatumye Imana igusigaza ikireti. Haleluya. Hari icyatumye Imana igusigaza mu bo mwanganaga mu rungano rumwe. Hari icyatumye Imana igusigaza mu gisekuru cy'iwanyu, ariko ari ukugira ngo uzayibere umunezero. Aho koko uri gukora icyo Imana yagushigarije gukora, cyangwa se uri gukora ibitajyanye n'ubushake bwawe. Aho koko uri gukiranuka ko ari icyo Imana yaguhamagariye gukiranuka. Hari umuntu mwigeze mwumva Imana ihamagarira gukora ibyaha arata? Ntawe ubaho. Haleluya. Kuko Imana, ijambo ry'Imana ravuga ngo ndafashijwe musho, kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi witeka, ahubwo yaje kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe, kandi ngo uzamwizera wese azahabwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Tumwongere icyubahiro nanone Yesu. Niwe buye rizima, bugira ngo amina, ryanzwe n'abubatsi, ariko ku Mana ryabaye rikomeza imfuruka. Haleluya. Ngo ni mu mwegera azabarengera. Haleluya. Abamwegera ni abakora ibyo ashaka, bakamwumvira bakagenda mu nzira ze. Mana ishimwe cyane. Bagakora ibyo gukiranuka. Haleluya. Bakumvira umwuka, bakagwiza urukundo, bakuzura imbabazi muri bo. Abo ni Imana ishaka. Ijambo ryaravuze ngo mu gihe kizaza we, ubwo mutazaba mugisengera ku misozi ngo ndetse n'ahantu ngo data, ijambo riravuga ngo barababwira ngo icyo gihe ashaka ko abantu bazaba bamusenga, bamusengera mu kuri ndetse no mu mwuka, kandi bakamusenga bera batunganye mu mitima yabo. Ngo kuko Imana ari yera, mvugira ngo amina. Nicyo gituma n'abakwiye kuyisenga baba bagomba kuyisenga mu kuri, wongeyeho no mu mwuka, bataryarya, buzuye urukundo, bera imbuto zikwiriye abihannye hagati mu bapagani, bakagaragaza kwera kw'Imana. Tumwongere icyubahiro Yesu. Muracyahari? Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Icyo Imana yagushigarije gukora,
Mana ishimwe cyane. Gukora iby'Imana yagushigarije gukora. Impamvu bakohereza amahembe ntagufate ni ukubera ko hari icyo Imana yashigaje gukora. Ese koko icyo yagushigarije uragikora? Hari impamvu ikurinda imiraba, hari impamvu wohereza ibitega ntibigufate, ni ukubera cya kintu Imana yagushigarije. Haleluya. Hari impamvu batega igategura, ni ukubera cya kintu yagushigarije. Biragusaba gusenga ugakiranuka kugira ngo ukore icyo Imana yagushigarije. Biragusaba gusenga, biragusaba gusengesha uburyo bwose bushoboka, biragusaba gusenga kandi ugasenga. Biravuze mu gitabo cya Yakobo bice 5 murongo wa 16 haravuga ngo gusenga k'umukiranutsi, gusenga kwande baroko kugira gute? Haleluya. Mwongera icyubahiro Yesu. Harimo gusenga k'umusambanyi, harimo gusenga k'umujura, harimo gusenga k'umunyabyaha, harimo gusenga k'umuntu besha, harimo gusenga k'umuntu uryarya, gusenga k'umukiranutsi. Gusenga k'umukiranutsi. Isengesho ry'umukiranutsi rihinduka umubabwa uhumura neza imbere y'Imana. Ngo ariko gusenga k'umunyabyaha, umva ijambo, ngo kugahinduka ikizira k'Uwiteka. Haleluya. Gusenga k'umukiranutsi guhinduka bombe, gusenya ibihome, kuritura imisozi, kuringaniza ibitaringaniye, gucingura amarembo, gucingura imigisha, gucingura gereza, kumena ibihome, kurasenya, kukarimbura, kukaneside, kukadomina, kukaneside binifo. Kuko gusenga k'umukiranutsi guhinduka umubabwa uhumura neza imbere y'Imana. Icyo ni cyo Imana yaguhamagariye, nicyo cyatumye gusigaza, ni ukugira ngo ukiranuke, nusenga uyinezeze, nuririmba uyinezeze. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro asenganye umwete. Haleluya. Kuko ngo Eliya yari umuntu umeze nkatwe, asenga cyane. Ongeraho ngo cyane, asenga cyane. Mbariza mugenzi wawe ngo mbese uri gusenga cyane? Mubwire ngo ukwiye gusenga cyane. Sinkubwiye ngo usenga nkayo nasenze ko n'umuhamagaro, unabyitumye wanapfa, bamwe bajya bapfa. Abantu babizi nigeze mbaho ubuhamya gatoya. Njyewe nigeze inkoresha ikosi y'amajoro 40 n'iminsi 40 ntarya ntanywa, ariko nyuma yaho namaze amezi 5 nituma amaraso. Mana ishimwe cyane. Nari nsigaranye ibiro bimeze nk'iby'inkoko. Ntuzasenga nkaho nasenze ko nge n'umuhamagaro, kuko yabimbwiye ari mu kwa 6 ndakwepa, yongera kungarukaho mu kwa 2 k'umwaka ukurikiyeho muri 2012. Vugira ngo amen. Rero imihamagarira gorana, uzasenge cyane ariko usenge uko ushobojwe mu mbaraga zawe. Haleluya. Uzavuga ngo reka senge nkuko Manuel yasenze, oya, bagushingura. Haleluya. Ihamagara uko ishaka. Uko yampamagaye siko yahamagaye pasiteri, yego. Uko yampamagaye siko yahamagaye amashatse cyangwa amahoro. Buri muntu wese yagiye muhamagara uko bitandukanye. Yankaragiye mu minsi 40 n'amajoro 40 ishira ku gikarayi, irankaranga, irancura mu ruganda. Kwijambo ryavuze ngo nimara gucurwa, haleluya, nimara gucurwa ndi mu ruganda ngo nzava mumeze nk'izahabu nziza cyane itunganijwe. Yancure mu minsi 40 n'amajoro 40 ntarya ntanywa. Mu cyongereza bavuga dry, mu gifaransa bakavuga sec. Siko bivugara? Mana ishimwe cyane. Minsi 40 n'amajoro 40 ntarya ntanywa. Ngera igihe ngenda nunamye umugongo, rutirigongo rwaravunitse, ariko nyuma y'amezi 3 tuma amaraso nyashoje, iranyunamura, numva igufwa, najyaga numva igufwa rikaka. Imaze kunyunamura yambwiye ijambo rikomeye cyane mu iteraniro ntazibagirwa, iravuga ngo mwana wanjye, ngo ibyo wakoze byaranejeje,
ngo byose byankoze ku mutima ndayibwira ni Imana nuko warakoze njyewe narapfuye uranezerwa kuko nari umupfu ariko yaranezerewe kuko byarayinejeje ngo byose byaranejeje ngo kuko byankoze ku mutima nturakoze Mana ko napfuye ukanezerwa. Haleluya, tumwongere cyubahiro umwami w'abami. Haleluya, gukora icyo Imana yagushigarije bituma Imana inezerwa. Haleluya, tumwongere cyubahiro umwami w'abami. Utazabona Manuel wenda ngo ahanura cyangwa agira gute nabandi kuvuga mu kanya gato kumva niringara riraje ni ikigande kije mbwiriza mu kigande paka nshoje kandi ntacyo nize. Haleluya, ntabwo nzi ukuntu ibigenza ngo nurangiza uvuge ngo uzavuga nkanjye bizashoboka mu cyama nkasenga nka Manuel oya ngendo yindi girite iravuna genda uko wahamagawe usengesha umwuka iteka bene data mucunguza uburyo umwete iminsi n'imibi dusenge dusaba Imana kugira ngo iduhe imbaraga zo gukiranuka kugira ngo dusinyire icyo Kristo yadufatiye kugira ngo dushimishe Imana dukure ibishimwa mu bigawa. Haleluya, mvugira ngo amena. Tukura ibishimwa mu bigawa kanwa kacu kazaba nk'ak'Imana nidukora ibyo gukiranuka Mana izatujya imbere. Ni ku ijambo ryavuze ngo nzabajya imbere hataringaniye mparinganize zamenagura inzugi z'imiringa zikuri imbere binizo by'ibyuma zabicamo kabiri. Haleluya, niwaca mu mazi ntabwo azagutembana niwaca mu muriro ntabwo musika ha dotesta ntabwo uzagutwika kuko ndi kumwe nawe. Bugira ngo amina. Ibwira umuntu ngo maze Imana ubwira umuntu uti dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Kubaha Imana ni ukumenya icyo yaguhamagariye ukamenya icyo yagushigarije ukamenya ko yagusigarije gukiranuka ukavuga ngo mbese abo icyo Imana yashigarije nk'abandi ho abandi barapfuye nicyo ndiho nkora. Ese ndimo ndakura ibishimo mu bigawa ese ndakora ibitunganiye Imana ese aka kanya Imana imanutse yanjyana. Nigeze kuba ndi Kadeshi abantu bahazi ni bandi byumba Imana ibaho umugisha. Nari maze iminsi 7 ndi mu ishyamba ndi munsi y'umukingo ku giti yaranzamuye mbwira ngo ninjye kurura umurimo wayo. Ni nyuma y'iyo minsi 40 n'amajoro 40 ntarya ntanywa ndangije haza abantu barangota ku munsi wa 7 igiye kumbwira ngo nintahe bangose mbijwe ry'Imana rirambwira ngo nintere indirimbo ngo ivuga ngo mugiye kurebya Imana igiye gukorera ahantu. Mana ni ibicyo ugiye gukora. Kumbi igiye kuzana umuntu batanze muri za Nyabingi uturutse Uganda yazengurutse mu bapasteri b'ibyumba baseba bamubona bagatinya ngo dayimoni zitabagira mu miryango. Barangije baramuzana mu ishyamba aho ngaho. Haleluya, ariko mbere yuko ikora igitangaza irambwira ngo bambarize ngo ese muri abangaba ngo bambarize ngo ninde waje afite urukundo rwo kunshaka no kunshima atari ibibazo byabazanye. Irambwira ngo babwire nihabonekamo n'umwe amanike habura n'umwe. Tumuhereze icyubahiro umwami wawe. Birababaza kuba twazanywa n'ibibazo gusa imbere y'Imana yadushakamo umuntu ushima akayibura. Haleluya, dusenge kandi dusenge twongere dusenge kandi kugira ngo ducunguze ubuzima umwete kuko iminsi ari mibi. Haleluya, twinciye mu bihe bigoye bene data ibihe by'injyana muntu. Ejo bundi ku cyumweru ndi mu rusengero nabibwiye abantu twari kumwe ndi mu rusengero iwacu iyerekwa ryanyuze imbere irangije irambwira ngo ubwira abantu basenge kuko hari imvura igiye kuzagwa kandi hazapfa abantu benshi n'ibintu byinshi. Imana ishimwe cyane. Hari imvura igiye kuzagwa. Haleluya, haleluya, kandi iyo mvura to pestidi sasoma izanini mayasika do peya kandi wine stidi wini sasoma kuko izi nitano kostide rerebosia enema ya sirdro
shedekuta senema, kuko izi ni sasoma, izi nzira bizaca, ariko abayo abazi icyo yabashigarije, abaje icyo yabahamagariye, izabana nabo nubwo imvura izagwa, ariko abayo izabarinda. Tuvuge ngo amen, tuvuge ngo amen. Abayibaye imbere bakayikiranukira, abayihinduye umushyitsi, haleluya. Abayishakanye umwete bigishoboka kwibonwa, haleluya. Mushakane umwete Imana bigishoboka kwibonwa, nayo izabarwanira intambara, haleluya. Hari icyatumye gusigaza mu muryango, nabikubwiye. Hari icyatumye kurinda amahembe n'ibitega, abaturanyi bapfusha abana ntiwapfusha. Hari icyatumye kurindira abana, abane stidi binifo, abandi ne sanso my God, haleluya. Abandi bari mu bitaro bari kongerwa imyuka na za bombone, ariko uri muzima. Tekereza ku kintu Imana yagusigarisha, haleluya. Tumwongere icyo mwami w'abami. Ndashoshe, haleluya. Mana ishimwe cyane. Mana yambwiye ngo hari abantu bataye umuhamagaro. Mushumba araza kubasengera batambuke. Hari abantu bataye umuhamagaro, batambikiriye, birengagije icyo Imana yabashigarije, basubiye inyuma, basubira mu byaha, bakora ibyangwa n'amaso witeka. Utambuke, hatopesa sema, tambuka, turi imbere y'Imana. Abashumba n'abatambye barahari, nicyo babereyeho no gutambira ibyaha by'abantu kugira ngo Imana ikugirire neza. Wataye umuhamagaro wawe, tambuka kugira ngo Imana yongere kugarure mu buntu bwayo, kugira ngo Imana yongere gusubira ku rufatiro, igusubize ku rufatiro, wongere usubire umuntu muzima. Imana iduhana umugisha. Barahari, nibatambuka umushumba basengere.